Igihe kimwe sinzi ukuntu nifashe, navuga nti kanjye ku ishuri ntambaye boxer. Njya ku ishuri ko nari nayimeshe. Kera twagiraga ebyiri, cyangwa no kuba uyifite wabaga uri umuntu ufite boxer sha. Nabwo ntabwo abaga ari ya boxer yandi ya mwana wume kera zaze ntibaguraga mu soko. Oya, nari mfite amaboxer bari barakoze mu mapantaro y'amakoboyi ya ba sogokuru, urumva yayandi amwe aba afite elastique hano ku musozo, urumva badodaga mu bikoboyi. Noneho rero umunsi umwe navuga nti rero uyu munsi dore nazimeshe, umuhungu agatanzika niterereze, manuke njya ku ishuri. Bari ukuntu ngegera, aho kugira ngo basi nambare ipantaro nzima, amanuka nambaye ipantaro icitse mu kibuno, nambaye boxer, ngenda mbunuje neza neza. Nanjye nari meze nk'izi ngegera, ndagenda mbunuje. Noneho rero ndagenda njya ku ishuri. Ubwo amasaha aragera yo kuza umwarimu, haza umwarimu w'Ikinyarwanda n'uw'Ikinyarwanda, aratubwira ngo rero ngo uyu munsi nta mwanya mfite, ngo ninde ujya ubandikira ku kibaho? Bose baravuga ngo ni njyewe. Mungu wa Gatanazi barambagurutsa ngo njye kwandika ku kibaho. Ubwo mumfashe ikayi, ndagiye, ndanditse, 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 ndanditse. Noneho bigeze hano ho kwandika hasi, usuzi ko ku kibaho urandika wagera hasi ukunama. Noneho ngeze hasi ho kunama, nunamye, numva ibinyeshuri byose birashinyitse, birashinyitse, birashinyitse. Ndahaguruka, ndebye inyuma byose biraziba. Ndabibaza se muri gusa iki? Ngo ntabwo ari wowe, ngikomereze, ngo ntabwo ari wowe. Ndongera ndunama, birashinyika, birashinyika. Naho kumbe kwa kundi ndi kwandika nkunama, ndi gushyira umwatata hanze. Nawe ibaze ko icyo gihe namaze icyumweru cyose ntaza ku ishuri kubera ako gasebo konyine, ako gasebo ko mu ishuri. Hapana kuba nk'ibi ngibi tuba twabonye nk'abantu amamiliyoni, urumva? Nawe ibaze gushyira umwatata imbere y'abantu barenga amamiliyoni. Ubu ngo umuntu wese witwa Umunyarwanda sha, ye muko twakubonye umwatata, ye muhu twakubonye, mwa twakubonye. Iyo mizuto yanyu ubu aba nta Munyarwanda utayizi. Ngaho ibaze nge ko nagize ipfunwe mu ishuri ry'abana batarenze n'abantu 20, ibaze no n'abantu miliyoni. Wumvise ni igisebo. Nubwo baragenda bababwisha ngo nta kibazo, ngo niba utabikora ahantu bari kunyura bafite ipfunwe. Nura mukobwa ntari kuva mu nzu ubu tuvugana, nako ntari kuva mu cyumba, kuko n'abiwabo bose ubu ngubu barunguye. Ibaze kumva nk'umukobwa muturanye ngo yanitse ubuzutu ngo hanze, ngo iyi muramaze. Nijya babwira ngo mujye mu majyepfo, mujye kubomborana sha, nta soni. Ibyo Imana niyo yavuze ngo iminsi y'umujura ngo ni 40. Umwari umaze kuburungushurana iminsi 39, uyu wari umunsi wa 40 Imana yashizeho ngo mufatwe, ibyanyu bijye hanze ku karubanda, ko Abanyarwanda bahwihwisana. Bakimara kumva inkuru yawe, ubu byatugezeho muri Amerika, nta cyumweru cyari cyashira, birenga amasa 6, birenga inyanja n'ibihuru. Niho umenya ko Abanyarwanda nta mikino bagira. Reka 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 reka, bapfa kubona wanditse ubuzutu hanze gusa uri icyamamare, nitwe ba mbere tubimenye. Rero kamabwira nge kubagira inama nk'umuntu wanyu, nk'umuntu mukunda, simbanga pe, simbanga, sibyo? Si ukubanga mwese, ngiye kubagira inama kampere wenda ku babikoze. Mw'abantu, simbanga, abantu barakosa, sibyo? Ariko niba mugiye no kubikora, nyaboneka mwishyiraho amavideo, mwishyiraho amakamera, mubikorere iyo ngiyo mu myobo yanyu, Imana ibahana ukwanyu, ariko mwibishyira ku makamera, kuko ntumenye uwakugambanira. Buri inshuti, umwanzi wawe uri inshuti yawe mugendana. Uri umuntu wabashyize hanze, ni ingegera yabo ya hafi, ni ingegera yabo ya hafi yabatabaje igashyira hanze video. Uwabashyize hanze ni umuntu wa hafi. Rero niba upanga niba muri no gukora ibyo bintu byangwa n'Uwiteka, mwagegera mwe mujye mubikora mw'icyo cyobo cyanyu, ariko mureke gufata video. Iryo ni ibanga mbibiye, ni nk'inama mbagiriye. Ikindi cya kabiri, kangira inama abashuti banyu. Niko wowe urajya gushyira hanze video ya mwene wanyu bari kumusatura, ariko yego wari warakaye, wari warakaye wenda, cyangwa se aragufite amafaranga. Ariko se mwakwiya gusha mwene wanyu, mwana, ugafata ubuzutu ukabushyira kuri interineti, mwana wa mama, nicyo ubu wowe wagufata ubwo buzutu bwawe akabwanika imbere y'abantu, wakwishima? Wakwishima? None kuki wumva wowe wafata video, ugafata video ya mugenzi wawe ari mwa biriya bintu, uzi ko ari byangwa n'Uwiteka, uzi ko biteye isoni, ukajya kubishyira imbere y'abantu, abantu bose, isi yose tukabireba? Ari wowe wakwishima? Mwagiye muri inshuti nziza? Niba umuntu agukoshereje, wimwitura ikibi, oya. Umuntu agukoshereje, genda umubwira gusa imbabazi, cyangwa se wenda umukorere ikindi kintu, hapana kumwangiriza nka kuri. Ubuse uriya muhanzi wamuhoye iki? Yego, turajya kumva indirimbo ze, ubuse turazireba tuvuge ngo turumva indirimbo ze wenda yasohoye nshyashya, tuvuge ngo ni nziza? Hoya, muri comment huzuyemo iki? Mizutu. Kandi ntabwo tuzabyibagirwa na Rero icyo nababwira kindi, mujye mumenya inshuti mujyana nazo, mumenye ingegera mujyana nazo, mumenye abantu muteze amatelefone yanyu. Nujya gutiza umuntu telefone, ujye ubanza utekereze ibintu birimo. Mwumvishe izi telefone zanyu, muzi ko zirimo amahano mwirirwa mubunza, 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 niho bihera babapositinga. Rero ubu mwumvishe uriya mukobwa ngo ni Emerine, umwe ari ukwiyahuza amacupa ya Heineken. Ariko mu Rwanda rero haba inkuru zitaha abandi. Ejo bundi umukobwa ngo ari kwiyahuza ama Heineken, ejo bundi ngo urundi muhungu, niba ari Jihadi, niba ari nde, nawe ngo yashyize imirizo hanze. Ariko inkuru ziri hano nizo kwandi, byose bipfira kuki? Ku mavideo mufata. Undi nawe ngo yanditse ubuzutu, ngo ari kubwereka ngo umuntu wo mu diaspora. Mbese ibintu biba mu Rwanda ni ibintu bishekeje gusa, ni ibintu bitaba ahandi mu kindi gihugu. Ariko barazirije. Njye mbabwira rero, aya matelefone yanyu mujye mumenya abantu muyaha. Impamvu nabahaye, mubanze muhishe ibintu burimo, kuko ejo n'ejo bundi tuzakubona nawe ubuzutu bwawe buri hanze. Nibyo mba mbabwira mukagira ngo ndikubeshye. Mama, gira inama mukanga kumva. Uramu niba ari ya mpano, niba ari nde, uruza ahantu ari, uriya mukobwa uza ahantu ari, ubusa wowe wahagushirara, wahagushira. Tureke no kuba wenda bashize video hanze bose bambaye ubusa, bagufate wenda wambaye hejuru, wambaye hejuru da, bashira hanze ubuzutu. Wakumva wishimye? Hari n'abanga kujya kuba video nta mutana mwambaye, nta n'ikintu kiri kugaragara, mukanga kugaragaza isura. Ngaho rero bagaragaje ubuno n'ibiki byose n'imirizo byose biri hanze, ubusa wakwishimara? Ikindi cya gatatu, ni nasoza nagenda, ntabwo nguma ku mizutu. Abantu namwe muhwihwise ibihuha mugendamo, aho kugira ngo ugumane ibanga ukumva waribigira bene wanyu. Niba ubone umuntu w'umuhanzi ukunda indirimbo ze, ukabona video ye yambaye ubusa, ugahita urengaho ukayihereza bene wanyu, uba uri umufanara cyangwa uri umwanzi we? Reka byose bipfira kuri n'ubundi babandi bahaye. Buriya kugira ngo twose video tugereho, hari abantu barenga nka batatu bazi guhihwisha. Wenda uwo muntu wafashe iyo video akayitanga, tuvuge ko yayihaye bene, yayihaye abashuti be, abo bashuti be nibo batumye zitugeraho. Ubu koko ukamubaza, wabona video y'umuhanzi ukunda, ukabona yambaye ubusa, ariko kwari kubuzutu hariya n'imyatata, ugahita ufurenga ukavuga ati "Kambaye gadaza we", ugahita uyihereza abandi bantu. Ubwo nibwo rukundo mudukunda se, cyangwa ahubwo muba mutwanga, muba muri kugira ngo twotwe tuvuge? Urwo ni urukundo mudufitiye cyangwa shana? Be, nta munyarwanda ukundana n'undi, niyo mpamvu zangegera zikozwe.